Nta kibazo, reka ngeze hariya. Akanyacyana baba kamwe ni akanjye, akandi ni akawe. Cyonyi, nakubwira iki? Nuko rero data, ikibuga burya bansigiye ntabwo ari icyo gukomeza gutarama, kuko umwanzi w'ibihe ni amasaha, kandi nta kundi none twagira, nta kundi nyine, kandi amasaha yaremwe n'Imana. Nta kindi rero narinje kukubwira data, narinje kukubwira ko ubutumwa wantumye nabushoje amahoro, ariko nkaba nakubwiye ko koko nazigejejeyo, zageze mu zindi banazishimye. Hanyuma rero ndagira ngo rwose nkubwire ko abashumba, kera nkiri umushumba ntaramumutahira, burya twageraga ibyaha, twaroneshaga, twotsaga runonko mu murima utari uwacu, ariko hari n'abandi twagiye duhemukira ku buryo butandukanye. Nkaba ngira ngo rero sinabirondora byose kubera ya masaha nyine, nta kundi nagira, ariko reka nce bugufi kugira ngo nkorere mu ruhanga, umpeshe umugisha imbere y'imbaga. Ibi byaha sinzabisubira ku izina ry'Imana. Nawe urampaye. Umutahira mwiza rero. Imana iguhe umugisha. Icyo Yego. Icyo mukundira rero nicyo anyubahira. Ntamba, uraho neza? Ubwo utarizi ntaryo azi, ariko njye ndarizi. Ganira nawe chéri, none se kari uwawe se? Nimuganire. Aho nagereye aha nabonye mutigeze mumwenyura. Hanyuma reka ntahe gitora, uramperekeza? Taha gitora. Ugere amahoro meza mwari we, mwana wa mama, ugere amahoro meza. Nyabusa barakujyanye ye, barakubeshya ntibazako umwari yari umwana mwari we, yishwe nagira ugende mwari we, ngariko tazi iyo bamujyanye. Nyabusa barakujyanye ye, barakubeshya ntibazakugarura. Arakoze cyane Cyogere, arakoze.